Uzigufato isoko kari humuntu bugacyo kari mwakuguza kiba cyabaye bakemanzemo akabazo na wa wundi wambe bakemanzemo akabazo uwa kabiri w'umuziranenge nawe barari mwima ngo ya ko kuva babiri bakuri imbere n'uri inyuma bafitemo ibibazo mu masoko yabo ubwo nawe ngo reka tukwige ko ntaryo tuguhaye aturumva rwose nyakubaha president nifuza gukora ibyiza gerageza gukora ibyiza wo ni pahuro wabyanditse gitifu akagara hamagaye abatuya akavuga ati uyu mubyeyi akeneye amabati 10 basujyore na meshe nayo Ijabo Life Center ni umujyanama ku myitwarire yirukana umuze mu mubiri ugaca kubiri n'indwara za hato na hato egera aba bahanga rero bahanga muri iyo mihanga yikwituruka kuri stress cyangwa imirire mibi mu Ijabo Life Center baragukorera reflexology ariyo nkangura myakura detoxification ikura imyanda mu maraso hydrotherapy igabanya ibinure n'umubyibuho ukabije ikanasohora imyanda mu mubiri aromatherapy hashya indwara zifata imyanya y'ubuhumekero ndetse na massage ivura ibibazo by'umugongo n'andi mavunane Ijabo Life Center bakorera i Kigali iruhande neza neza rwa gare ya Kacyiru ahorohe buri wese kuhagera hagamijwe rwo korohereza abari bavunya bihuburera na gakenye Ijabo Life Center bafungurisha mimusanza aho bita Teta Goshi kuba Yehova wanahamagara kuri 0 7 8 37 30 amagara mazima igisobanuro cy'iterambere rirambye Eka tubaye ikaze rero nshuti bakunze ibikiganiro cyacu ku karubanda by'umwihariko abakunzi ba Mama TV rwa Gasabo rwose nyina w'i Rwanda. Mubyeyi sha. Turashimira abantu barimo bakandi inzogera rubanda ndimo ndababona rwose. Ndaye n'abamama benshi njya mpura nawe bakambwira bati bose uzadusuhurize mama rwa Gasabo. Niba yashangiye nyina w'abantu sha. Nako w'i Rwanda. Tuzamutora. Bazantura? Eh mbiye mama je bwa ntabaye mutwara sibo cyangwa ahubwo bazagutora ntumisha hamwe avuga ngo ushanga bakujyane mu nteko ujye wiyasanga ujye njyewe ikintu nabonye kangata ngo nawe bigucange ikintu nabonye nashobora kandi nabibwiye abantu n'ubwa mbere mbonye ikigo kiranga muntu kitaba inteko nari nzi ko ari cyo nzayobora nacyo nakivuyeho kiranga muntu nirida niba ari nida ko cyatanze nyinshi se cyangwa nkeya ubuye bagiyeyo hari umuntu wavutse mu myaka nka 200 iri imbere bamuhayiranga mu myaka 200 iri imbere nga ha wabibonye se none bamaze kuyimukoza asubira abavuga ati ibintu mwakoze si byo njye uyu mwaka nturabaho batishyura amafaranga tugire dute ah yishyure ariko mu makuru umuturage abazwe yaje gutanga amakuru ajyanye n'uko azafatiranga muntu nta hantu bashyiramo igihe uzavukira bashyiramo igihe wavukiye nari niyo bintu warumutanganyikishije nari inyuma y'ibyumbwiye aha bamukozaho ariko urabona reba ukuntu abaturage twagowe kwishyura icyaha cy'umukozi uhembwa ikibazo uvuga ngo niwe wanditse nabi ninjye uri bwishyure iki gihe najya nshyira amayo mbonye ni oke mbwira n'ibipfa nyine ubwo uzishyura cyane rwose kwandika izina ryanjye nabi kwandika nabi umwaka navukiye muzi mu by'ukuri uzi ko abantu bose baba bakubise muri sisiteme bakabashyira ku ya mbere nese uzi ngo hari abantu bose bafite iya mbere ntibazi umunsi bavukiye oya benshi ntabo bibuka ndaguhakaniye byaterwaga n'uwo wahaye iyo wafatarwaga n'umuntu ubyitayeho yabihaga agaciro noneho uzareba iyo wazaga uri umuturage cyangwa uri umwana wavugaga yahitaga gukubita kuri bonane kandi no kwisinya ntumurushye ahita gucishirizamo udukoni twaye gisi twinshi ngaho ugenda mukecuru byarangiye yakubyaye byarangiye yaguhaye n'itariki icyo bitagaho n'umwaka nibyo amatariki barayarakuraga ati wati wavutse muhe mwaka iyo mubwiraga umwaka yacaga ibintu ntabikubaza ariko n'abaga babivuze babagiraga gutya ariko ibyo nta kintu bitwaye ariko se nk'umuntu bahaye imyaka myinshi cyangwa mike kavuke mu 1522 ariko Rwanda baravuka ushobora kuzasanga nko mu Rwanda hazaba hitwa irindi zina ahubwo se ibihugu bizaba bikira uko bimeze uko ushobora gusanga naza haragarutse mu byo gufata kwagura ibihugu ushobora kuzasanga we kwarisubije byaza byabice byabonagara nayo ushobora kuzasanga icyo gihe disi ntuye wenda nka Mozambique nyina abadukomokaho ariho bageze bavuga ati twebwe turi kavukire hano batazi iyo baje bapfa rero nguko tugiye kuganira rero dusa nk'aho tuba tugiye kubaha amakuru amwe n'amwe mu byavugiwe mu nteko nshinga amategeko
kuri inshuro noneho umunsi wejo icyari inteko cyaje kuba itorero kandi ry'umwuka ry'umwuka ari wabasaza somera abantu byanditswe cyo umwuka bwira amatorero ah depite banze ibintu by'umwuka wera ako rero bira bintu bakwiye kubyemera umuvandimwe aribaza ukuntu ariko barahari ikintu abantu batazi tekereza ndajya nkubwira ukuntu umujyi wa Kigali ari igitangaza barabanje bafata isoko bari ha company itsindira isoko nyine company iricaye ibayaho mu gihe hashize igihe gitoya isoko rya soko bararisesa babwira company bati icyo mwazaga gukora nti kigikenewe ngo barabihagarika ese ubwo nta gaciro kagenderwaho mu gutanga isoko k'amafaranga runaka cyane nkarangiza inkuru yanjye noneho dore nundi bazunguza imuhora mwiruka oya noneho ubwo ninde umuntu wirukanse ingengo y'imari y'igihugu akayigeza ku bintu bitazashoboka byo abagira ati arabi hagarika hataracica kabiri ya soko wa muntu yatsindiye bakaba umuntu rikenewe bari hundi ngaho ngo bimwe byaratidiye zo bizibyabayeyo nuvuga ngo Yezu urumva ngo ahagaze hakurya hirengeye areba umurwa bangurambabaje Kigali we yavugaga Baburundi ariko noneho ngo ahagaze hejuru nkirebera arayireba ukuntu yaka aba ngo genda Kigali urambabaje mwakira ijambo ry'Imana nuko RTDA uhabaye iki RTDA bageze gutya bagutangiye isoko RTDA twibutsa abantu ko ari ikigo cya leta cyubaka imihanda ni RTDA ira cyangwa ni cyakindi cya heke ariko ni RTDA heke bagutangiye isoko rwemeza mirimo araritsindiye amaze kuritsindira icyabayeho baza gusanga ngo harimo agakosa soko bararihagarika amaze kurihagarika ubundi mbabwiriza bavuga ko aba amategeko bavuga yuko uhita uriha ukurikiye iyo wa wundi warifasha tabye ariko ukurikiye ubanze kurimuha kubera ko yamaze kubona ko uwa gatatu inyuma ye ngo mu buryo nawe ngo yarakoze proje abere ku buryo azatsindira iyo soko ngo bakemanzemo akabazo na wa wundi wambe bakemanzemo akabazo uwa kabiri w'umuziranenge nawe barari mwima ngo ya ngo kuva babiri ukuri imbere n'uri inyuma bafitemo ibibazo mu masoko yabo ubwo nawe ngo reka tukwigeho ntaryo tuguhaye uyu urimo hagati ngahubwo ongera uripiganire wenyine none arongera araripiganira wenyine bose mwamuruhirije bose yarapiganwaga cyangwa barambwiye ati sobanura mwese wapiganwa urumwe yarongera apiganira isoko itegeko rimwemerera guhita habwa kuko ariwe wakurikiraga abadepite batse yarwanaga n'iki kare wagombaga gukurikira ngo twarabye tubona ni gute umuntu uri imbere ye ngo afite ibibazo uri inyuma afite none se abo bantu nabo twamukemanze abo bantu bavukaga mu nzu imwe ku buryo uvuga uti inzu ubwo havukamo abantu batumva n'uyu nubwo atubwira ko yumva ashobora kuba ubu nubabyara wasanga tumva n'umuturanyi wasanga tumva eh babonye abana nyine gukiranirwa kwa basa ibyo ntacyo urabona ukuntu rubinga isoko uriya rehe si umugabo w'igihambe se muremure munini kabisa ahagaze ubundi we na perezida wa komisiyo bari mu bihe bimwe byakwitura hejuru mbese we na banga bitsinze abandi ubona ko we yava kuri banga bitsinze nga bitsinze we nuko ari muri uyu wa karate ariko ayikirayi ariko ayikirayi cyo kiramushoboye ariko navugaga perezida w'iyi komisiyo yo kureba ingingo uko ingengo y'imari yakoreshejwe cyangwa amafaranga ya leta nawe ari muri abo bahagaze reba uko rubinga isareshya kuri yaraza aricara azana ngo n'ushinzwe amasoko ushinzwe amasoko arababwira ngo byahishwe abanyabwenge bihishurirwa abaswa ati mwakira ijambo ry'Imana bati bateze aturumva rwose nyakubahwa perezida ati nifuza gukora ibyiza gerageza gukora ibyiza uwo ni pahuro ni pahuro wabyanditse n'uwo ni pahuro niba ari Pawulo niba ari inde simbizi mundebere ibyanditswe nta ni Pawulo simbizi sinzi wanditse ntukajyumba gerageza gukora ibyiza ibi bikantanga nadusubize uko asanzwe abigenza nyakubace bitwereke ishusho y'ibibazo urwego rufite nababwiye ko nafashe sample mu mapage n'amapage ari muri procurement nadusubize uko bisanzwe bigenda hanyuma tubwire n'impamvu bitagomba kugenda gutya kuri iryo soko nakoze cyane byo mvuga natangiye mbere yuko twakoze twari twabaye kujyaneza natwe tugafata icyo cyemezo nubwo kitari cyiza nyamara soma bibiliya
niba Pawulo yari gukorera mu buzima mwambira gukora ibyiza ibibi ariko se hano ntago turi mu ikanisa my friend sibyo bibiliya reka tuvuge iby'amasoko ibya bibiliya ajya mumbaza ibya Pawulo kuko urumva umuvandimwe bene uyu ngo wo ku mavazi ariko je hari ya padre amwinyisha ukuntu azakomezwa aramubaza turemera ko apfuye akazuka Yezu ati padre gezaho sinari impari yanyete ntimfate nange niba ari Pawulo wabivuze niba ari Yakobo niba ari Yohana nuko aho ndarwana umuporoso ni Pawulo ati ngerageza gukora ibyiza mu kizayo ibi bikansanga imbere nago zicyanjekeje umudepite bana niwe kwangana batigerekera hasi mu ikanisa Eza komisiyana niwe kubyangana. Friend none. Atana bari mu kanisa. Anaka mu kanisa mayo. Ariko njye cyo nemereye umuntu ushinzwe gutanga amasoko mu mujyi wa Kigali. Aha bera umuhanga. Yavuze tubona naniwe gusobanura ku ifaranga rya Kayizari ryakoreshejwe. Uwababwira ijambo ry'Imana ko nubundi. Ko nubundi urumva byahishuriwe abaswa bigahishwa abanyabwenge kandi paka ikaba yaririmo abanyabwenge nubundi ntibari bubyumva. Ariko ikindi kiza cyo cy'ijambo ry'Imana umwuka w'Imana arasobanura haleluya bene data reka dusomere ijambo ngiye kurivugaho muri make ari ku mwuka w'Imana abasobanura sicyo yabakoreye yabakubita isomo terega ngerageza gukora ibyiza ariko mutekereze ako se umuntu akuna batakubwije ukuri nta muntu uticaye mu kazi agerageza gukora ibyiza igihugu mbese ni nkaho yakakubwiye ati nta mutima mubi mfite ariko urabona hari nk'ukuntu umuntu aba yiba noneho akiba agatwara akagakaramu bakamurira katese ko atarabuze ikaramu nkakara agatwara iki ati mwabantu ati nanjye mba numva mfite akantu ko agatima kagira karita hari hariho kumwe ka Elizabeth ibyo ni wowe ubivuze yarazwe n'akarwara yari ntabwo mbizi yarabiraza impamo ya mungu sinyumva ko abantu bapfuye ashobora kunyura muri supermarket ntabwo mbizi gakaramu mwaka gahita karika ahantu ngo nyine nyuma yahagendaga umuntu ugenda tufata utwo yabitse ukanota ahantu akaza kwishyura ahandi basohokera kuko kamera zahaga zabyerekanye yagateruye bitaba ibintu bya public ni ibanga rye nyine akarwara urumva none ukabona none uyu mugabo yavuga ati mukuru ngo mu ndebe kuko kandi ubingisa ari hirya ageze afite ateretse amaso ubwo mpabwa n'amaguru nawe araho enginiyo aha ameza ariko za dogiteri kiri cyo ariko se simba bura guseba ntabwo aba ari ibintu bisaba ngo umuntu ngo abanze abiri cyuye ariko abahanga bo turabafite Wo inzobere turazifite. Turabafite. Uzi gufata isoko kari umuntu, bugacyo kari mwaka uguza kiba cyabaye. Konsega ingira inkuru. Injawuro. .com. Injawuro.com. Nuko vanga wambwe bat uratsindira isoko. Ayawe. Wowe uragomaga iri soko urashaka kuri tsindira. Ukibaza. Ese ko napiganye mwaretse nkari tsindira. Uragambwa turarishaka ndi yatundi. Bakaza bakambwa ntabanga rikibamo. Mpabwa wacu dogiteri cyangwa undi nkawe. Nuri yo amasoko akamubwira ati banayagendeye maguru agomba kuma ni miliyari eshanu za proje twebwe miliyoni zacu izana zirimo icamo nzayaba gari yamara kubona isoko ati waca we bagomba ati wanzu yaduhe undi akamaza ati ntayo mfite nimubanze munyishyure nzabahe hwatoya turabazi iyo tumaze kuyabaha murayatwima bugacya bakongera bakica bagasanga rya soko ridagize rite ridakene Ukacye no bagahamagara rero Samu. Aya myanya yo mu RSS. Aro Samu. Iri soko se wari watsindwa ari bonye ati. Iri soko wari wapurayi. Ati rya soko batsindwa hari byo bigatececeka ryandwaje umutwa ati se ubu kugiye kuri tsinda biragenda bitati ndaya guheraho. Ati ubunona hanye. Ati nkibona ubutumwa ndaza nyazanye. Isoko rikacamo. Ndokaza yazanye akamuga ati akira mu bye yurye umererwe neza nimukabona. Warekarama akamuga ati. Nimukabona abantu amasoso yaga abantu umusatsi uducikira ku ngohe. Ngo mugire ngo uwa undi wayombe akaza ati se kisoko nari tsindi twasanze ibiciro bya nubwo ari bitoyo ntafize wewe bari mubwiye bati twaje gusanga ridakenewe twararihagaritse ariko bukiye bari ha undi urumva umugenzuzi w'imari ariko ra mugenzuzi w'imari nawe yaragowe umugenzuzi ubundi buri asa n'umuntu kubura mu nzu y'umunyamwanda winjira mu nzu ubona hari ku muryango hari ahantu bacishaka uko avuga utabantu harakiye bati ngaho kora isuku wade wigize akayego ku bintu bikeye guko wagiye ukiyego Ngumunyenzi imari buriya yatashye anwa amazi habura nk'igihe ngazashyire paki ra raporo urumva baricaye kuri abareshya umuntu waramurangije bahise bafata isoko rya kabiri barayarya
Bura nubwo umuntu wabona ngo bahombeje uwa mbere basezeriye ariko ibaze igituma bahakana isoko rya mbere wa kabiri bagasanga barikeneye nyamara nge mba kandi kandi ariko yatoroshe umuvunyi yashizemo mubuye yatoroshe umuvunyi se abantu mwibuka abantu munzi toroshe mwese muze kuyitwohereza tuyirebe muri buka za toroshe za kera za zibyuma zisitimu zisitimu none yajyagamo amabuye abiri y'umutuku ariho simba ya nasionari cyangwa ya tijeri tijeri bakabanza bakayanika wasangaga nka saa 9 ari ku idirishya ayizuba rirengera kugira ngo nimwe iyo yaze n'ese ntibanagira gutya twagira tuyifata tukayikubita gutya tukongera tugacana uzumve niyo basohoye raporo y'abafite icyo bariye haba harimo umupolisi wariye bibiri ariko umuhinzi watanze bibiri uwiteka ntazabibagirwa imirimo y'imbaraga zanyu batanze cya 500 gusa ariko batangiye kubera ko twari navuze ngo ukuntu icyahoze ari inteko y'u Rwanda paka yari komisiyo yari ishinzwe kugenzura ibijyanye n'imari ya leta byaje guhinduka umutwe w'abadivantisi turabona iyo bavuga bati itsinda rimwe rijyaha babyita imitwe ubu bisigaye byitwa iki amatsinda ngira ngo kwaje gusanga komisiyo nyine ya paka yaje guhinduka umutwe w'abadivantisi nako igitsinda batangira kusomeramo ibyanditswe barabisoma urumva barabisoma barabisoma rero niyo mpamvu buriya n'umuvunyi nawe bamuhamagaye bati kuki nta kintu kibona yababwira ati kambanze mbasomere icyanditswe ati iyo uwiteka atari urinze umudugudu abarinzi tubera amaso gusa iyo si ijambo ry'imana nuko twagiye neza dushimiye imana amina rwose numva ngo abantu uwiteka iyo atari we warinze abarinzi babera amaso gusa twanashiraho ako sha simba beshe meya ngiye umunsi naje ku biro by'umujyi wa Kigali muzanye kuri muvuga butumwa ushimwe gutanga amasoko uramugaye ariko nge namwemeye we bira bintu bura hari abantu babagabo bavuga bati aho kugira ngo nsambe uramugabo ni inosa mbese umutima we ni mweranda oya mugane wabashinga nta ibyo kuba mweranda oya ibyo kuba mweranda bya tubireke ariko ikintu namwemereye ari mu bantu badashobora gutuma umucamanza arakara ari mu bantu badashobora gutuma umuntu uwo ari we wese arakara kuko akora ibishoboka ku buryo yorohereza ubutabera akemera gerageza gukora ibyiza atari ko ibi biba biraho turumva nka miliyari yancaga imbere ati mw'abantu mwe namwe nuko wenda mutabizi aya mafaranga ntabwo yaguca imbere harimo ibice ariko ubona abanatanze ubutumwa mu by'ukuri we ntako atari yagize ngo isoko nibe ku murongo ugomba kuritsinda harimo ariko kandi kantu yagerageje gukora ibyiza ariko ibibi babantu bamuri mu bitu nyuma yeye umudivantiste amaze gutanga icyanditswe uyu muporoso umuvandimwe urumva dusenga na kwa gitwaza mu kirisi tumwene data agerageza gukora ibyiza harimo ibintu bibiri kuba imbere haba hari amafaranga atembera umutima ukanga atima kagate akavuga ati umubiri urakunze oya umutima urakunze ariko umubiri uranze data iki gikombe kindenze kikanga kurenga cyo kavuna intambwe cyangwa se akabagerageza kuba umukozi mwiza utanga amasoko ariko ibi bimukikije bikamuturuka inyuma imbere n'inyuma bikamutanga isoko riheruna bakaza bakamubwira bati hari isoko riki ndati umurimo munini yakoze yabaye umwunzi atabikora igihe kinini ntabwo byarenze imyaka 3 ko yarashaje hanyuma se harya ubundi umuntu ukomeye iwanyu nindi uti ni njyewe nyakubahwa kuko ari njyewe ukora mu mujyi wa Kigali urumva ni njye muntu ukomeye ni njye wicaye ku gasongero ati ubundi ku gasongero iwacu aramubwira tuzi ko wahigaga hari igihe bwira ari wuhigwa ndate yatebyo n'ibintu iwacu bahoze babitubwira ukuntu papa yatubwiraga ati ugiye guhiga inyamaswa y'inkazi atugenda witeguye ko ufite imbwa zihiga neza ariko ukaba hakurya uvuga uti nimvumbukana hari abantu bo kumpurura ati si urebye iyi nyamaswa ugiye guhiga ninde waguhurura akurikikiza akavuga ati usibye n'iyi nyamaswa ikaze nyakubahwa ngiye guhiga niyo yaba ari impyisi yarakaye sinabo n'umpurura ibi bikaba bimutanze imbere nuko agahita yumva umwuka ukamusobanura icyo umwuka abwira amatorero agasanga akwiye kugira ate guha isoko uwari watsinzwe akarya ku wari tsindiwe wari tsinze kuko uturere dukomeje kwitaba Kayonza yaritabye Rwamagana Nyagatare ntabwo bari baboye nabo baje ariko rogiye mu nteko buraha bibiri Nyagatare bagize bate Nyagatare ngo bikorereyo urumva
Basabye imbabazi. Basaba imbabazi. Kumakosa. Bakoze. Itanga ry'amasoko. Afite agaciro kandi yazisaga enye. Amakosa rwose barayemera basaba imbabazi baratakamba. Kandi bizeza inteko ko cyangwa paka bitazasubira. Ibyo rero nta ho bitaniye. N'ababandi bahaye umuntu uko azavuka mu myaka 5 na nabo basabye imbabazi kandi bemera amakosa. Si byiza se mukozi wa Leta gusaba imbabazi mu mafaranga no mu misoro y'abaturage. Oya, n'umujyi wa Kigali buriya wasabye imbabazi bemera amakosa kandi banasaba abakozi ibisobanuro, urumva, kandi barizeza rwose inteko ko bitazongera. Ni amakosa habayeho, hari ibintu biba byabaye ari amakosa barabyemera. Waguza kameza yemeye amakosa. Abantu bose bemeye amakosa. Cyane rwose. Wowe bagomba no kubabarirwa. Misoro turayitanga, nta kibazo mu ngengo y'imari itaha, bazabikora neza. Iyo ubwo habonetsemo ibyaha. Ikibazo ni uko imvugo ihora ariyo. Ni mu mwaka ushize, bo batumiza, nabo basabye imbabazi. Nta n'igihe batazahora bazisa. Ubwo njye ndabona pake yarabaye nka purigatori. Ni ukujyanayo roho mbi bakazicishamo. Zikaza ari nzima bagasubira mu kazi. Ariko ijambo ry'Imana riba ryayivuze neza mu gutegeka kwa kabiri umurongo wa 32 bice bitandatu. Aba ngo mwa bwoko mwe bw'abapfapfa mwe, mwa bwoko mwe bw'abanyabwenge bukemwe. Uko niko mwitura Uwiteka. Siwe so wabacunguye. Yarakuremye aragukomeza. Yarakuremye aragukomeza. Ese bayobozi mwebwe kuko ntimwaba bapfapfa. Iyi ni Bibiliya ibivuga ko mwe muzi ubwenge. Hariyo ba dogiteri, hariyo ba meya n'abandi bayobozi, nta mupfapfa uriyo. Ariko si mwe mwakujijwe n'abaturage bakabazamura bakabashyira ugasongero, ni mwe bo kuvuga ko mwibeshye miliyari enye. Kibazo koko, ni mwe bo kuvuga ngo impamvu mwatsi isoko umuturage wari wapiganwa agatsinda kaza kuduha akazi, mwarari mwatse kubera ko ibi bibi batanga imbere. Ese ubu nta wundi muntu uhari ugerageza kubona ibibaho kugira ngo akore ibi bagahuruza ati birimo birantanga imbere mwoka byaramwe mubimfashe? Ubuze icyo bizabyara kuri rira soko muri park itaha. Nibwo njya kugarura ya roho ngo yongere yezwe. Bazavuga ati umugenzuzi w'imari azareba avuga ati iri soko mwahaye uyu muntu yarikoze ararita. Yararikoze yambura abaturage. Kubera ko kimwe cyane. Umuzi uri hehe? Uburyo yari hawe. Naho ngaho bihera. Kandi shaburi abantu baba buri abantu urabona yatsindiye isoko bene rubanda hariya. Bahurura n'iminzani bararipima agiye kubona bona sigaranye umufupa wo guteka mu isoko. Umufupa maba bahubwo. Yishi fundi bazana iminzani murama ibiro 10 murama 3. Sigaranye. Mu by'ukuri paka irimo irakomeza gukora akazi ifite mu nshingano. Ariko turibaza ibugande ho no muri za Kenya n'ahandi se naho paka zirahaba zirakora. Ariko ngo bakora ntuza hanze panda gare ya ngo bayaka paka yo muri Uganda gwamezite baramwe bati ntuzi akaza kamwe ku mudepita kumva ntabwo abyumva akamusubirishamo akumva ntabyumva atumva soka. Nuni ngo wari ushinzwe ngo Uganda Air nima yananiwe gusobanura ngo amafaranga y'ingendo zitakozwe uko byagenze muri paka ngo abirebye aravuga toya ati tekinike narayibonye ni Musanze bisimeye ati araruca arabiho bati yewe madame ati ati z'ingendo ko zitakozwe yagiye ati ubwo wapanda gare wayatsaga bavuga ati hindura vitesse kuko turahagurutse. Umuntu ahaguruke ariko ntabwo aribyo bikwiye hano. Ariko njye numva ako kantu kadufasha. Oya, n'ubutaha wazajya gukoresha ingengo y'imari. Njyewe icyo nemera nk'uyu muntu uvuga ko ajya gukora ibyiza ibi bikamutanga imbere, deja yamaze kwemera icyaha ko yakoze ibintu bibi. Ariko ujya kugenza icyo cyaha abanza areba ibintu bibi byamwitaga. Urumva kumusubiza mu rugo bambwe batuye umuntu nagera mu rugo akaza kuvuga bya bibi. Ribu burya mujye mufasha abantu kugira ngo babone n'umutekano. Hari ukuntu umuntu akora agonga nk'umuntu ntanapfe akirwa ajya kuri polisi yagera polisi ikamufunga. Abantu bakaba bati badufungiye umuntu kandi yaragonze akisida barayipima. Kumbi iyo bamureka banyiri kugongerwa umuntu bamwicaga bari kumwihimura. Hari uburyo ribu rero cyangwa inzego z'umutekano zigutwara nk'ufunzwe
ukagira ngo kugukiza ya ruwamba cyangwa nk'abantu ubwira bari mu nzira bakarindaho baza guhemukirwa n'abagizi banabi ujye ujya kuri polisi barare bagufunze mu gitondo bakurekure baza bwacyo bakakurekura bakurekura pe aronze wahugamye kuri stasi ariko byasabye izindi mpapuro kugira ngo asobanure uko yahageze umuntu ngo yagize atya abona atondose igifunga ati nase mwafunze ko naje na nagwe ngo sije funga ngenda rinze uwo gushyize mara banza utegereze abafungura baze barebe niba uri ku rutonde rw'abaguma oya ngo harundi wabonye ngo ikamyo iraho harimo abagabo bicaye ariko samasa tepfiri iwacu basibiti ubu bagiye kwishyamba kusarura arasimbuka abandi bakajya mu gaba tiva akavuga atari ku bigabo by'ino ntabwo ari imfura mwetse nanjye nkajya gukora ikiraka aba yiroshyemo baragenda bageze nk'uko babarenga hirya iriya hirya iyo ngiyo za butemba wende zingabo ziradushyize nizo zibirinda umutekano arangije aravuga akajya avuga atuyu niwe watugambaniye ubushije barasa uwa mbere atoya ati twe njye narije gutema ibiti ati n'ubundi nimwe tuba dushaka ati nimwe mwamaze ibiti byacu hano bati numuzane mu ba mbere undi ati bati ati nashaka he ni ukuvuga ngo rero hari abantu baba bameze batyo ariko ikintu gihari by'ukuri akabigaseko nk'akeza mutekereze niba umuyobozi w'umujyi wa kigali buriya simbabeshye yicaranye n'umukozi sinzi mbere y'uko baza ibibazo ntuza yari yagaragaje umugenzuzi w'imari bubwo abo baricara mu kazi mbere yo kuzitaba paka bakanza bakamubaza nabo bakajya bamubaza nk'aho ari bo babaye paka bati iki uzagisubizaho iki akagitangaho igisobanuro babanza gukora none niba babanza bageze kuri iki kibazo yabazwaga hano uri busubize ngo iki yaravuze ati ndaza kubasomera icyanditswe rubingisa koko arahaguruka yatsa imodoka bajya imbere barashorerana ati tugere iki cyanditswe urakibuka akajya amubaza ati nizere binjiye muri saa ati nizere ko cyanditswe kibuka ati kuko nicyo cyonyine kiri budukura ariko akaza karagwira cyane rwose hanyuma mbere y'abanyagatare nawe na raporo baba barashyizeho umukono turabyemeye mugenzuzi w'imari ibyo watweretse turabyemeye noneho bari nyagatare bari nabo bazamuka bagikata hano ikabuga meya akajya amubaza atari ko sha aturibuka ko turi bwemere ibyaha bajya batuga ati turabyemera kandi mutugirire imbabazi iryo jambo ryibuka neza kandi ntibizongera atari mu gakora ati turayafata ndabanza nyavuge noneho wenda bavuge bati ushinzwe gutanga amasoko nyungane ati nawe wibuke barahaguruka umugambi bawunogeje umwavuga ati twe turasaba imbabazi baba bagiye babinota hano turasaba imbabazi aha turabigarama aha turatanga ibisobanuro aha turaruca ibi birimo biraba sibyo mu gihe dushigaje turimo buri kwezi itariki 15 Rwanda Revenue ibiririmba turirimbira ndirimbo sejora oya ndavuga nyine misoro nta mahoro kuri 30 nta misoro nta mahoro nta misoro nta mahoro imihanda ntiyaharurwa amashuri ntitwayagira ariko simbabeshye ngenda rifite igitekerezo ntijye yitaba Rwanda Revenue ihoramo Rwanda Revenue itaje twaruze hari abigo bidashobora kubura ntihabura pasiteri ni bari mu bihano pasiteri ariko buriya pasiteri ni we ukusanya amafaranga bugacya akajya kwihana kayagusanya nabi se cyangwa kayakoresha oya Rwanda Revenue ko hari ayinjiye batarabona aho yagiye ariko dutaje nano ntago azajya kwitaba we urumva ese ubundi buriya we yikoraho we ashobora ni kwa PMA mu mugenzura hari nk'umuntu uza kumugenzura none uyu mugenzura akaba atari mu bwoko bw'abantu bazi kureganya akavuga ati tu yaba ahereye urega abandi naba mbaguhaye bakurya urabona nk'akakana gahora karegana kajya avuga ima dorono idadi yagize atya bugitanda iyo rero hari ikosa bagufatiyemo dada arimo kugukubita utuboko cyangwa mami avuga igihe waduheresha buriya rero nawe uditagenera iyo bamugezeho bati mwokanyagamo uyu ni we munyamakuru wacu none se nitumunikamuramenya ntiringo ariko bavandimwe mujye mwumva ibyo tuvuga nimukarora ibyo dukora ngayo mbona biriya bintu none bisigaye n'ibyo gutera agahinda turimo turasoza ikiganiro cyacu ariko dufite inkuru iteye agahinda n'umubabaro mu karere ka Nyabihu aho umuturage yasenyewe n'ibiza umwaka washize mu kwezi kwa kangahe imvura iramunoza iramunogonora irangije aragenda kandi umuntu abarizwa mu cyiciro cya mbere cy'ubudehe ndagira ngo wenda mugenzi wacu ku buhanga bw'ibyuma banze adushyirireho umunyamakuru mugenzi wacu Jean Claude
ari mu majyaruguru kureba ibice byo majyaruguru n'urengerazuba niwe wasuye umuturage inyabihu maze badutembereza mu kibanda aho kitwa inzu yasenyewe n'ibiza ese ministeri ishinzwe kurwanya ibiza no gucyura impunzi hariyo babikuyeho ubutabazi n'impunzi ibintu nk'ibyo ikora iki aba baturage noneho hari no mu kiciro cya mbere noneho muzi gitangaje buri munsi teganya gihe riravuga ubwiyongere bw'imvura idasanzwe imvura itasanzwe iramusiga reka tubumve okay nta kibazo mama tugende nta kibazo tugende twereke ahantu murara muri iki gihe Shuti bakunzi rero bo ku Karubanda TV na mama urwa Gasabo nk'uko muyibona twasuye umuturage wo mu karere ka Nyabihu mu murenge wa Bigogwe murabona ubuzima bayemo aravuga ko yasenyewe n'ibiza mu kwezi gushize kwa mu kwezi kumwaka ushize kwa gatatu ariko kugezana n'ubu ari kurara nyagirwa n'abana be babayeho mu buzima bubi dutegereje kumva icyo ubuyobozi bw'akarere ka Nyabihu buri buze kuvuga kuri iki kibazo cy'uyu muturage uvuga ko abayobozi bakagari bagiye bamusura inshuro nyinshi ariko agakomeza gutegereza amaso akaba yaraheze mu kirere yenda natwe mu masaha ari imbere turi buze kugerageza kuvugana n'abayobozi twumve icyo baba bateganyiriza uyu muturage ubayeho nabi mu by'ukuri nk'uko muri kubibona ku mashusho abayeho mu buzima buri wese atakwifuza ko abamo nk'umunyarwanda muri iki gihe reka mbibutse ko hano mu Rwanda hari kompanyi yitwa Wise Way Rwanda ikorera mu mugi rwagati mu nyubako ya Makuza Peace Plaza ku muhanda KN4 Avenue muri etage ya gatatu Block B umuryango wa 15 iyi kompanyi ikaba itanga serivisi za air ticketing cyangwa se travel agency kujyana abantu kwiga mu mahanga no kubasabira visa mu bihugu nka Canada Leta Zunze Ubumwe za Amerika Ubuholandi Ubwongereza na Ireland iyi kompanyi ibafitiye umwihariko ku banyeshuri batsinze neza ibizamini bisoza amashuri yisumbuye kuko ibafasha kubona scholarship zo kwiga muri kaminuza zo muri Canada aho umunyeshuri yishyurirwa amadolari ya Canada 10,000 maze nawe akishakira amadolari ya Canada 5,000 bisigaye ku bindi bisobanuro mwahamagara 0788 24 42 92 cyangwa se mukabandikira kuri email yabo wiseway rwanda @yahoo.com ngira ngo urebye ikiziba n'ibinogo n'ibirangarirwa by'inzu ibaze basanze ari umubyeyi wawe bahara hano wanje se ni urugero uri nk'umuyobozi oya ko biri kose n'uwahoza ayobora wenda uwo yababyara yaba ari wawe aba yari nka nyina w'umuntu tekereza ahubwo aba yari mushiki wawe uri ikigaru uri ku macongo ari n'abantu batagira impuhwe ariko ikiza ikiza njye amenya mu hano nuko abazi baba batabizi ni nayo mpamvu umuyobozi w'uyu murenge yanze kugira icyo avuga ariko urabona afite icyo avuga reka tubanze twumve uyu mama noneho aganira na Claude uko batangiye baganira mama mwiriwe neza ego tubasanze ya muramutangira mutubwira amazina ngiye ubundi ni twuzayisenga Epifania tuye mu kagari karega mu mudugudu wa Kagano ubu ngubwo mbayeho muri iki gihe cy'imvura mbayeho nabi bitewe nuko ibiza byaraje mu kwezi kwa gatatu k'uyu mwaka k'uyu mwaka ushije wa 2021 birangije biransenyera bimaje kunsenyera mbura ubushobozi bwo kongera kubaka none se mama abayobozi barabizi cyangwa wamaze gusenyerwa n'ibiza ukomeza kuba muri iki kirangare abayobozi barabizi kuko twagiye no ku kagari ntangaye ikibazo mfite barangije barambwira ngo bagiye kubijyamo ngo nibarayibe uko ntabansabira amabati na n'ubu narategereje narahebye
murumva nyina ari kireho cyakurwa kugira ngo kuko ufite abana ibyari byo byose twa watugeje naha ngaha muri aka kumba murara muri uyu mutangarizwa twasanze mu byukuri murara hasi icyondo ni cyose niki musaba ubuyobozi kugira ngo aba bana nabo babashe no kugira ubuzima bwiza nge nsaba ubuyobozi kugira ngo bube bwagira icyo bumfasha yenda niyo bagansakarira abana banje ntibanyagirwe kuko bari kunyagirwa nkagira ikibazo cy'uko n'ubundi gisigaye kizanangwaho mama umuntu yakwibaza hano ubundi mubarizwa mu cyiciro cya kangahe cy'ubude ubundi nyambarizwa mu cyiciro cya mbere bampa mituweli ubwo ikintu bamfasha ni mituweli ubwo ikindi nashakaga ni ukugira ngo bamfashe no kugira ngo mbone uko nabaho kundi yenda abana banje bakagira ubuzima bwiza ese mama umuntu hano yakwibaza ibiza bikimara kuba hari abayobozi bageze aha ngaha baragusura mu by'ukuri keretse uwo muyobozi w'akagari niyo wahageze yitwaga gakuru ntago irindi ndi kuryibuka yarahageze n'ubu yarahageze arafotora arangije yohereza amafoto aratubwira ngo ubwo bagiye kudukorera ubuvugizi keretse mudugudu niwe dukunda kubona nawe akatubwira ngo nabo baracyategereje murakoze none se sa ushobora gusanga buretse mbere yo gusanga mudugudu utegereje na gitifu w'akagari kuri uyu musozi nta wundi muntu uhatuye yewe kandi abategereje gusa kora uravuze utabayobozi banyabihuse ni korari abategereje gusa ni saa mubivuze mwa bantu mwe ngiye korari yabo nta abategereje gusa mudugudu ari mu bategereje uw'akagari ari mu ubuntu baje ni umurenge nawe ari mu bategereje na meya ari mu bategereje ariko katuvugisha ukuri kuri uyu musozi nta rusengero ruhaba nta bacuruzi bahaba kuri uyu musozi nta miryango itari ya leta ikorera muri aka karere nta wana nta bacukura amabuye y'agaciro cyangwa bakora bya bikorwa mu by'ukuri gitifu w'akagari ahamagaye abatuye akavuga ati uyu mubyeyi akeneye amabati icumi basugeye na menshi nayo mureke tumusakarire niyo haza ubufasha tuzanoza inzu neza mutekereze murebe Nyabihu murayizi mw'abantu niyo ari mu gihe cy'izuba haba n'izina ririvugira ni Nyabihu no ubu ntabwo bikiri Nyabihu byabaye imvura ngirango mwarebaga amafoto abantu barimo bareba amashusho murimo mu mazi inzira arangaye kandi koko icyo avuze gikomeye uyu muntu inzira mugwaho nyakubahwa meya w'aka karere kubera kuririmba muri korara abategereje ariko ndizera ko habitegeko bataririmbamo urumva wenda habitegeko w'ikintu ahora tugaya habitegeko ryose w'uburengerazuba eh gavana w'uburengerazuba watugaye oya ntabwo hariya ni muri uburengerazuba hariya ni ubura ikintu nyakubaha gavana habitegeko watugaya n'ukuntu tudakora inkuru kinyafurika duhengamira ku butegetsi ubutegetsi nta muntu ubuhengamiraho kuko n'ubusanzwe ubu buriho eh uruvuze ko utabubaho nyine uburiho ariko unuka buhengamiraho uyu ubyize nabwo wababona ahubwo gukora inkuru kinyafurika ni ukuntu nyine kwintuza nyine urabona hari inama yabereye i Kigali hari inama yabereye i Kigali bavuga batabara nyamakuru mwiga ukuntu mukora inkuru kinyafurika urabona umuyobozi wacu ndagusuhuza bwana Pastor Barore akaba umuyobozi w'urwego rw'itangazamakuru rw'igenzura niwe udusaba ko tugira dute dukora kinyafurika mu by'ukuri nayo mpamvu ndimo kuvuga ngo abaturage niba barabaye imfura nto mbi ntibatabare umuvandimwe wabo ameza atyo meya akajya muri korari abategereje n'abandi ndizera ko haba itegeko ntabwo uri bugiyemo n'impamvu ya mungu nujyamo se n'agatabaza arajyamo ndavuga minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu uyu muntu ni umusakari ariko na mbere y'uko abayobozi bahagera bantu mwese musengera ntabwo mwazabona ijuru uyu muntu anyagirwa n'impamvu ya mungu nubwo ariko mu ijuru ni iki umwaka ku kagari bagitegereje mu ijuru hazabera iki nta kintu cyabera mu ijuru tuzahora ngo turi mu bitaramo twishimye ntabwo mwanywera mu nzoga z'imbura hanyuma se muzabyina uyu muntu asigaye ku isa avuga ati nimugende mwoko avuna intambi imwe ibyago nagize nturanye nawe urumva mwagera iyo bayita iminyururu izaboha abaziha kujya mu ijuru basize ibyo amadini mucuruzi kuri ako gasantire nawe udukurikiye uyu muntu agomba abona amabati n'amatera hanyuma wenda leta yiririmba muri korari abategereje y'akarere ka Nyabihu izabiza igihe izarangiza kurepetera je kuririmba konseri zikaba tuzabona na izaze wenda imushyireho fondasiyo ari amazi yahinzira ariko twe tumusakarire baturage ntabwo bigoye yenemera ko umuturanyi
niwe leta ya mbere ikomeye kuri mugenzi we pastor amuzi cyo ko cyo yavugaga avuga ko nibyo kurya babona ari torero cyo ariko katwemere ko nyabihu nta torero rihari kandi ubu harabajya mu mwuka ni impamo ya Mungu ntimuzamaramo kabiri rubanda uriye mubyeyi imvura ni mutwarana n'abana uyu mwuka kandi twareme muzarimba indirimbo ko barimo kujya mu ijuru cyane muzaba mumurimbuye mujye muvuga muti muzi hano urupfuguriye mubyeyi nizere ko mbere yuko ubuyobozi buhagera abantu bahageze mutabare n'impamo ya Mungu imvura ni nyinshi umuganda utarenze n'umunsi umwe n'umuganda umwe amabati ibiti byo gusakara niba byaranavutse akagari gafite ibiti urabona ya butike urabona hariya mu gasantire kaho hatuye abantu bacuruza amabati ubuyobozi bumwishinye n'abaturage b'uwo mudugudu niba mwebwe mushobora kujya mubona wende 3000 ku munsi kugeza ubwo amabati 10 avamo mubigire ariko iriya nzu umuntu umwe wenyine yatanga amafaranga tugasakara uramu ako se wa mugana imeya wa Nyabihu birindire ko nura muturage aza agenda akabwira abanyamakuru cyangwa nabandi bantu ngo president Afrika namuhinzu irani nzigoye nakagare amabata ngahasaba yonyine kandi hari ministeri kwiye gufasha abantu ari mu kiciro cy'ambere ministeri y'ubutabazi raporo ye yashikirijwe ndi burasanga ikibitse kwa gitifu ariko muri iminsi dufite ibibazo by'ibintu biburirwa irengero ushobora kuba yaraheze nzira urabona kuva ku kagara aho ari ajya ku karere bura niho yaburiye yasanga ndatashye gusa ndakomeza kubabwira ngo mwirinde ko umunsi umwe nitujya dusoma iki cyanditswe iki ngiki nicyo ngiye kubasomera mukajya mwisanga murimo mwabapfapfamo sibyo ni ku ijambo ry'Imana rivuga umuntu wese ukora ibintu bidakwiye bibiri imyita umupfapfa sibyo bura ariko n'uriya muntu wasenyewe iriya nzu kugeza akaba tugeze mu kwezi kwa cyenda ariko tubonye ko yasenyewe abanyamakuru bari hariye muri mu cyiciro cy'abapfapfa kuki mutatabarije umuntu kare mu kwa gatatu k'umwaka washize 2021 tukaba tugeze ubu ahubwo si imvura yirokoka ahubwo buriya ku murenge nayo iyo ugiye muri bya bibazo bya human resource oya bimwe security issues mbese ibibazo by'abantu by'imibereho by'imibereho y'abaturage mwe bihangayikishije ikibazo cyura mubyeyi yaba ari uwo mudugudu utanga raporo yaba ari uwo ku kagari utanga raporo burakubwira ati narabyibagiye cyangwa nta nibyo njya mvuga niyo mpamvu njya mbabwira ko nuzajya ubona wakoze ikintu kidakwiye ujye usoma iki cyanditswe nagusomeye cy'abapfapfa mugire ibihe byiza rero reka mbashimire na Riscovia Mutesi na mugenzi wanjye umuzunguzayi inzobere mu kuzunguza ari ku mugi rubingisa zakuvuni amaguru kuba namenye intege nyazaho zi uzajya umusomera ibyanditswe cyane kambwira yerega nange ngerageze gukora ibyiza ari nange numva nashinga butika ariko mpamvu igitebo kikanguma ku mutwe agataroka kamera ku mutwe ngaho mugire ibihe byiza ni Samuel Mutungire na Scovia Mutesi ikiganiro ni ku karubanda iracyari Mama urwa Gasabo TV turi kana gukanda subscribe mukanda kuri yanzogera comment ibiganiro bikomeza abarimu nizere ko bakoze comment ku kiganiro twagiranye na mwarimu Sako byebye mugira ibihe byiza